소모를 하나 하지? 아니, 나한번 유산불은 요거 들어가서 좀 짓다 마셨는데 도와서 고 하나비 심우친지 아르쿤친지 달려가기 되는 일이야 와 홍지 위초라고 와 마사팀이 두고 미디오스 미디자가 이런 의미는 없전다나까지 이모가 전다나까지 사람은 너희가 뭔가 예리 이가 못하리치 예수 못하리치 약간 약간 빡빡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 
abandi bari mu kivunge birukanga bamwita umumotari bamwe muri bo barimo baricwa umurokotse agahunga akagenda murumva ko ni senariyo ni situasiyo difa ku nizambere abamwe barimo barimo barabyina intsinzi nari mu sitani icyenda abandi barabyina intsinzi abandi barimo barahunga abandi barabyina intsinzi ariko tukaba ari mu gatatu b'ababyeyi nabo mu gihe abandi bicaye mu mafamiye ndabitarama abana bamenetse babaye nubwo mu mazu byacitse biza ni 94 aho bamwe babyina intsinzi abandi bakubita amafuni abandi nabo imirambo yabo ishwe n'interahamwe ikiri ku gasozi ni ibintu rero mwumva ko bikeneye guhinduka bikeneye impinduka nyayo ari ujye kugera kuri ino nuza nta kwibohora kwabayeho mu gihe ukwibohora kuba gucagase mu gihe uko abantu bakeya bamwe ntabwo biba ari cyo bamwe muzavuga muti nabavuye uganda rishimuka ariko iyo uvuze gutya rubona ubutoni ushaka kuvuga uti abantu bavuye uganda burya bari mu nsinzi bari bishimye ariko ntabwo uzi ukuntu umuryango ukahita na rumwe ntabwo uzi ukuntu umuryango ufite ubuzima rumwe nabwo ubwabo bavuye uganda harahemo bicuwe na kagame abana afite kandi barangije kubona ibyo bavuye mu mashuri yabo bavuye mu kazi kabo ni ukuvuga ngo tugomba kureba ibintu tutajeneraliza tukamenya koko tukareba tuti ni iki kitarimo ibyo ikintu gifite ibi bintu ni inyungu z'umuntu ku giti cye uganisha abantu ahantu we yifuza ku nyungu ze bwite ari byo kagame yabikoze ari byo babyemana bakoze abandi bantu ni ukuvuga ngo uku kwibohora si ukwemera na gato burya mu gihe urimo urabyina intsinzi umuturanyi wawe indishya cyangwa se umuturanyi wawe umugore we yapfuye kandi atapfuye urupfu rusanzwe ahubwo wamwishe cyangwa wishe umwana we ugafata intsinzi iyo ntabwo ari intsinzi iyo ntabwo ari intsinzi gutya ntabwo ari yo twavuga rero nti abanyarwanda tuzagira intsinzi umunsi ubutegetsi bwavuyeho hakaza ubutegetsi butuma buri wese ahabwa ijambo butuma buri wese yibuka uwe butuma buri wese ashingura uwe butuma buri wese agira uburenganzira mu rubanza mu rukiko akavuga uko inabyumva bituma umucamanza aca urubanza atagiye gucunga ngo abafite telefone ngo mbigenze gute bituma umuntu ahabwa akazi kubera kompetanse atari ukubera ubwoko bwe atari ukubera ko avuga aha n'aha atari ukubera ko ari umwana wa kanaka bituma buri wese ajya mu ishuri kuko yaritsindiye atari ukuvuga ngo ni umucika cyangwa jenoside cyangwa ngo ni umutsiga cyangwa ngo ni umushiru cyangwa ngo ni umwana w'igitarama oya buri wese akajya ajya mu kintu yagaraniye akimeta aho niho tuzagira igihugu kizima aho abaturage umwe azagenda akiyamamaza akavuga ibyo ashoboye atabishobora bakamukuraho bidaciye mu ntambara bakamwibuza rero ntakwibuza mbona mu mbabare cyane mbabwize ukuri ko nabo tubona i kigali twita mu ntibapfange ujya bibwa ku matelefoni kuko ku maradiyo uyu munsi ije nareka aba ari byo nari atugomba arakomeye nzi ko atafata indege uno mugore igashakiye mu nzira y'ivakansi afite amafaranga abafata igifashe ivakansi anandagiye abana banjye nabo mbagura ikadiri ntibishoboka baba batungana na kagame nabo barafunzwe bafite ibifaranga baracungana kandi baba batungana bafite ubwoba ni abantu bari aho ngaho ni nko mu mashyi umuco rero wo guhakwa guhakizwa usaba abahutu usaba abatutsi n'abanyarwanda muri rusange uwo muco agumye gucika agumye gucika umuntu wese akagira confidence akagira icyizere muri we ko ari ibya amerika kubera uburenganzira bwe ko igihugu agifite uburenganzira nka mugenzi we atagifite uburenganzira uko yakumye amashyi cyangwa uko avukana na runaka cyangwa uko avuka mu gace kanaka ngewe nkavuga ni ukwibohora ndagakwizwa amagambo ndagakwisubiramo narimbuze ku burenganzira bwa muntu ubwacyo narimbuze uburyo bamwe babyina intsinzi abandi barimo bararira narimbuze uburyo bamwe bashimura abantu bakabibuka abandi batanibuka nshyize mu bashinzwe abandi kandi ndabibuka ariko sinemera ko umuturanyi wanjye aguma mu nzu atashimwe kandi afite umuntu wapfuye kandi afite n'amagwake ibyo ntabwo ari byo rero ntamaruzi uzazana
henshi nava Uganda Burundi Tanzania Kenya gutyo barishwe muze mu bakadari na FPR bagiye bitwa ibenshi muze mu batutu bari kwitwa bari kuri genocide ibenshi muze mu batutu bari hari muri FPR ibenshi abahutu tuna abariza miliyoni muze banyu makuru utugo bacuruzi ibintu byose byarazabye byarazabye nawo dusoma article ku muryango .com yerekana uburyo la bofari ikigo cy'abantu imiti mirongo itatu n'ibiri kigita ku miti ibiri umunsi kuko minisitiri binavuga ko ehatse gukubita umweyo umubare wahayoboraga atinya ko yamusimbura icyo nasomye amufungira amukora mu kazi n'ikigo cyose arabifunga ikigo kigeze aho kiba mocari cyo tomoroke n'ibindi bibazo cyane bibaza ikigo cya leta kikaba gifite imiti mirongo itatu n'ibiri kikaba gikora imiti ibiri umwanya wa makumyabiri n'itandatu barangiza ngo ari boko wiboko iki kiboko iki kandi murakoze ndabigarukamo sinemera kubera kwibohora icyo kintu batari kigiye akitari nasi ijambo babazwa n'ikintu kimwe babazwa n'amaraso yamenekeye muri iyo ntambara abantu bose bazi ko bagiye koko kumuza igihugu ari abari bava iwabo bajya muri FPR ari abaturage bahise baza bazabyumba bazabendiriya rwose igihugu cyose ari nabo bafite ibishwe niko ni inkotanyi tutazi ibyo aribyo none dore hakoze amatugeze ni ikibazo gikomeye abanyarwanda bose b'amakuru yose bagombye kwanga cyangwa agasuzuguro bagombye korora n'abagabo tugahagarika bimwe bintu tukabishyira akadomo ndabigarukaho wenda ngeze kuri bariwa y'abarayikimba bakoze urakoze cyane rwose njye nta kintu numbona nakongeraho kuri ibintu umaze rwose twemeranywa ijana ku ijana hagiye habaho kuba uduzi ko tw'abantu baza bakaza bavuga mu magambo amadisikuru meza ariko mu bikorwa byabo bakanyura bagakora ibinyuranye n'ibyo bavuga hanyuma hagati aba abanyarwanda nabo bakicara bakaba mu gifaransa cy'umuntu yakwita victime resigne hanyuma bakagenda bibikamo umujinya bibikamo iki bazajya gukora amareaction ugasanga